President, University of Rwanda, Gikondo Campus. Good. Yes, ikibazo nifuza kubagezaho, Trial. twabivuzeho cyane, ndibuka no mu nama y'umushyikirano ya 2016 yabaye, twakugejejeho ikibazo abanyeshuri bo muri kaminuza duhabwa inguzanyo ya buruse. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, n'iyi saha iracyatinda. Ubu tumaze amezi 2 dutangiye kwiga, ariko ntabwo iraza. Duhura n'abanyeshuri baduha ibibazo yuko hari ibyo batabasha gukemura, bigatuma batiga neza. Okay. Burekeye aho ngaho. Minister wa Education, tunyuriremo. Trial. Uwa finance we ubanza atari hano, hari uhari? Abo bantu uko ari babiri nibo babishinzwe, ariko reka uwa education atubwire ikibazo aho gishobora kuba gituruka. Murakoze, Nyakubahwa Perezida. Ikibazo wacyumvise? Your Excellency, nacyumvise. Good. Your Excellency, tugiye kugikurikirana. Trial. Icyo nzi cyo ni uko hari abanyeshuri benshi batari bakageze muri sisitemu, ariko twavuganye na BRD ndetse na HEG kugira ngo ikibazo bakihutishe. Ariko Mu gihe cya vuba Ariko bimaze tuzakemura. imyaka myinshi, bimaze igihe kinini. Trial. Ntabwo numva ibyo bihagije. Nanjye mfite gusobanurirwa impamvu iki kibazo kitarangira. Ntabwo nigeze numva neza, kimaze igihe kinini cyane, ndetse rimwe naragikurikiranye nza gusanga barambwira ngo ntabwo cyane cyane ari ikibazo cy'amafaranga. Trial. Ikibazo cy'amafaranga ushaka kuvuga ahariyo arahari, Trial. wenda ntiharahagije, ariko ikibazo kivuka iyo kigeze kuva ku mafaranga kugera aho agomba kujya. Ntabwo njya numva icyo kintu kiri hagati aho gituma atagerayo. Trial. Icyo kibazo rwose ndaza noneho ndaza kukigira icyanjye, biraza. Trial. Mu by'ukuri kukigira icyanjye nshaka no kuvuga birenze ibyo. I will take it personally, kubera ko twarabiganiriye, twabisubiyemo n'abantu ba ngombwa, njye nkababwira ngo amafaranga iyo ahari, Trial. ahari yose nagera aho agomba kujya. Niba hari amafaranga adahari ku mpamvu zumvikana, ntabwo nasaba abantu gukora ibitangaza ngo ntibashyireho amafaranga adahari, ariko hari impamvu adashobora kuhagera, ntabwo nshobora kubyumva nanjye. Ibyo rero biraza gusobanuka, byo kwirirwa tubitindaho. Rwose nzagirana ikibazo n'ababishinzwe, ari ab'uburezi Trial. n'abarekura amafaranga. Hagati aho turaza kugira casualties hagati aho ngaho. Trial. Cyari icyo ngicyo gusa? Nyakubahwa. Ah, good. Turaza kugikemura. Ibishoboka gukemuka biraza gukemuka, bifate umurongo. Ibidashoboka nabyo bisobanurwe ngo ibi ntabwo bishobotse kubera impamvu iyi n'iyi. Ubwo ibintu biba bigiye ku murongo, bikumvikana. Murakoze, Your Excellency, turabikurikirana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo Trial. munyemereye ibibazo twaba tubirekeye aha, kuko dufite nk'urubyiruko Reka dufite dufate ibindi bibiri, bitatu. Reka duhe n'uyu mugenzi wacu.